hari ukuntu abantu bajyaga baza bakambwira ati Jessica izo wa mipango wabonye ibintu bitwa mucoma ngo arimo aragukorera. Yaragiye bwa mbere afata igikorwa gikiraya aragihamagara kuri telefone aravuga ngo yahoze ari ex wanjye. Ndabibona ndabyihorera abantu bakajya baza bakambwira ati Jessica izo wa mipango ngo mucoma yakumenyereye mucoma ngo yagize gute ndavuga ati mubyihorere. Abanzi neza bo babaga babizi bazi ngo Jessica iza naza. They call me the Punisher. The Punisher papa wanjye. Umva hano umwana w'umuhungu aratakatakamba papa wanjye kandi nta bintu byinshi cyane mba nakoze kaba ari akantu kagashari gato cyane. Umva hano yo kasu mwana reka nkubwize ukuri sha mbabarire ngusabye imbabazi bwa none nibwo bwa mbere ngusabye ikintu sha mani ntabwo nitaye ngo Sandrine naguha amafaranga ngahe wo kabyara iriya post yikureho bro. Mbabarire reka kwinjiza umuntu reka kwinjiza nawe nyine bazi reka kwinjiza abantu bro mu bintu badafite n'ahantu bahuriye n'icyari cyo cyose mu buzima bwa social media cyangwa ubuzima bwa buri muntu mani nubwo yaba yagwa miliyoni 100 bro ubwo bwaba ari byo kintu cy'ububwa cya mbere na mbere waba unkore cyangwa waba umpemukiye mani ni izina ry'Imana biriseriye bro. Mbabarire ukurera ya post mbabarire bro kabisa kaso umwana wa mama Sandrine nubwo yaba kwicura miliyoni 100 mani mbabarire mani tujye twubaha abandi bantu ntitubazane mu buzima badafite ahantu bahuriye n'icyari cyo cyose. Niba Sandrine afite ikibazo nanjye narwane na diringe nanjye ariko reka twihangane twubaha abandi bantu mu buzima bwabo badafite ahantu bahuriye n'ibindi byari byo byose bro. Ntabwo wa posting umuntu utazi aho biva naho bigana utaba muri social media ngo mupfe kumupostinga gutyo mani kunyungu za Sandrine bro. Sibyo bino ni ibintu bibi binahanishwa manura nabizi bro. Naga ari ibintu byiza kabisa bro. Niba afite ikibazo mu posting ngiwe ntaribi ariko mani mu posting mani umuntu from nowhere bro. Mani nundi wari wese ukabyara uri involve mu muryango wanjye mani mu mwubahe kabisa bro. Sandrine nta gukoresha amafuti mwana wa mama kabisa pe. You get that shit? Yeah. Y'all gotta keep that in mind. Remember that.